Ndabaramukije bene data, nshuti z'umusaraba, Imana ishimwe cyane. Ndabakiriye muri aya materaniro. Uwiteka Imana abaha umugisha. Izina ry'Imana rikomeze gushyirwa hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Munyemerere mbere yuko dutangira ijambo ry'Imana, tubanze dusenge twiragize Imana kubw'iri jambo tugiye kubamo. Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Data, turagushimiye, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza, uri Imana ifite ubutware ndetse n'ubushobozi, uri Imana idukunda kandi ikatwitaho, uri Imana idushyigikira uko bukeye ndetse n'uko bwije. Wowe urushaho kutwiyegereza kandi ukaturengera, ukatuba hafi. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mwami. Aya masaha twongeye kuboneka imbere y'ubwiza bwawe mwami, tuje imbere yawe kukuramya, tuje imbere yawe muri iri jambo, ko tuzi neza yuko ijambo ribohora, ijambo rikiza, ijambo rikora imirimo n'ibitangaza. Aya masaha rero nsengera umwanya twinjiyemo kugira ngo urusheho komeza kutwitaho mu izina rya Yesu. Reka iri jambo mwami rigende rikore imirimo n'ibitangaza kurikurikiranye muri aya masaha mu izina rya Yesu. Imbaraga zawe zibane nawe, gukora kwawe kugaragare ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Nyemerere kubwira ijambo imirimo n'ibitangaza bikoreke mwami, ndi muri iri jambo icyubahiro cyawe kigaragare ku buri umwe wese mu izina rya Yesu. Urakoze kubanye natwe mwami. Turagutumiye, dutumiye Imana Data, dutumiye Imana Mwana, dutumiye Imana Mwuka Wera, kugira ngo bazi babane natwe. Dutumiye ubutatu bwera, dutumiye imbaraga z'Imana kugira ngo zize zibane natwe muri iri jambo mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze mwami kubanye natwe kandi dushyikiye nkuko byanditswe none n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Munyemerere bene data, nongere mbaha ikaze muri uyu mwanya mwiza w'ijambo ry'Imana. Imana duhaye kugira ngo tuganire uyu munsi wa none. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro. Nakiriye abari muri iki gihugu, nakiriye abari mu bihugu byo hanze bitandukanye. Uyu mwanya badukurikiye, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Munyemerere dutangire dusoma mu gitabo cya Zaburi igice cyaho cya 23. Turasoma umurongo waho wa 4. Imana yo mu ijuru ishyirwe hejuru. Kane haravuga ngo, naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Amen. Kadusubiremo. Haravuga ngo, naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Imana ishimwe cyane. Sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Inshyimbo yawe n'inkoni yawe nibyo bimpumuriza. Uyu munsi ndashimira Imana yaduhaye iri jambo. Ni amagambo twese dusanzwe tuzi. Izaburi turayiririmba, izaburi turayivuga hose, izaburi iradufasha mu buryo bwose. Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro, turayizi cyane. Ariko hariho umwuka w'Imana amishuriyemo ijambo hano ivuga ngo, sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Imana ishimwe cyane. Ndi kumwe n'Imana, Imana iri kumwe nawe. Mfite umutwe w'ijambo uyu munsi uvuga ngo, humura, nturi wenyine, uri kumwe nayo. Imana ishimwe cyane. Nturi wenyine, uri kumwe nayo. Nshuti yanjye unkurikiranye nonaha, ndagira ngo nkubwire yuko utari wenyine, ahubwo uri kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Turi mu bihe bigoye, turi mu bihe bitoroshe, turi mu bihe bitatworoheye, ariko umwuka w'Imana yampaye ijambo ku buzima bwawe uyu munsi. Nkubwire ngo ntabwo uri wenyine, ahubwo uri kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Uyu mwanditsi wa Zaburi yageze kuri uyu murongo wa 4, aho yaratangiriye ku murongo wa 1 avuga ngo, Uwiteka n'umwungeri wanjye sinzacena, andyamisha mu cyanya cy'ubwatsi bubisi, anjyana iruhande rw'amazi adasuma, asubiza intege mu bugingo bwanjye, ngo anyobora inzira yo gukiranuka, ngo kubw'izina rye. Haleluya. Kandi ahageze aravuga ngo, naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ngo sinzatinya ikibi cyose kuko ndi kumwe nawe. Yari yiringiye ko ari kumwe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Yarazi neza yuko Imana iri kumwe nawe. Yarazi neza yuko
Imana iri mu ruhande rwe. Aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, naho nanyura mu kaga, naho nanyura mu makuba, naho nanyura mu bizago, ariko ntabwo nzatinya kuko ndi kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Nshuti yanjye, ibyo tunyuzemo uyu mwanya, ibyo turimo muri aya masaha, ndagira ngo nkubwire ngo witinya kuko uri kumwe n'Imana isumba byose. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Yumvaga ari wenyine, yumvaga bimukomereye, yumvaga ijuru rimuguyeho, yabonaga ibintu bikomeye ku buzima bwe, ariko ahantu yarari ntabwo yari wenyine, ahubwo yarari kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Imana ishimwe. Haleluya. Rero situwasiyo urimo, ahantu ugeze, ahantu ubona byanze, mbese muri iyi minsi ubona turimo, nshuti yanjye, naje kukubwira ngo humura, ntabwo uri wenyine, ahubwo uri kumwe n'Uwiteka Imana. Imana yawe muri kumwe, Imana yawe irakwegereye. Imana ishimwe cyane. Niyo mpamvu uyu muririmbyi yaririmbye aravuga ngo amba hafi, ngo ndetse buri munsi. Ntabwo amba hafi uyu munsi gusa ngeja ndeke, oya. Ntabwo yambaye hafi muri kurya kwezi cyangwa urya mwaka ngo uyu munsi andeke, oya. Ahubwo Imana yanjye ndi hafi, ngo ndetse buri munsi. Uyu munsi iyo birangiye ejo birakomeza, oya. Iyo bigeze saa 5:59 z'ijoro, Imana yari ndi hafi. Iyo byikubisemo saa 6 undi munsi utangiye, ntabwo bivuze yuko Imana ndetse, ahubwo Imana iracyakomeje kumba hafi. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Navuze ngo umwe yaravuze ngo Imana itwegereye ngo kuruta uko imyenda yacu itwegereye. Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, ndetse nkubwire ko Imana iri kumwe nawe muri situwasiyo yose uhagazemo muri iyi minsi. Yananiwe, abanyabwenge bashobewe, abahanga bashobewe, abakomeye bashobewe, abantu bose byabayobeye, byabacanze, barimo baribaza ngo ibi bintu ni ibiki, barimo baribaza ngo iri shyano ni irihe, bizabayobeye. Ndagira ngo nkubwire ngo nshuti yanjye, ntibikuyobere, Imana yacu iri kumwe natwe. Ndagira ngo uyu munsi ubimenye, ndagira ngo uyu munsi ubyakire, ndagira ngo nongere mbikwibutse yuko Imana yawe iri kumwe nawe. Niyo mpamvu uyu mwanditsi wa Zaburi yageze kuri uyu murongo wa 4 aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ngo sinzatinya ikibi cyose, ngo kuko ndi kumwe n'Uwiteka. Haleluya. Yarabizi ko ari kumwe nayo. Ndagira ngo ubimenye kuri kumwe n'Imana yawe. Wihangayika, wicika intege, wikumva ibiguteye mu matwi yawe, oya. Wireba ibikuzungurutse, oya. Imana yawe muri kumwe, ntabwo yagutaye, ntabwo yakuretse. Ndibuka umunsi umwe bafata Daniel bakamuta mu rwobo rw'intare, bakamugambanira, bakavuga ngo intare nimuzisonzeshe iminsi 3. Daniel yishe itegeko ry'umwami, nimusongeshe intare iminsi 3, nimurangije mumufate mumute mu rwobo rw'intare. Hari abantu benshi bashobora kujya uyu mugambi bakagambana, bakavuga ngo uyu muntu nagenze gutya, uyu muntu niba mugenze gutya. Satani agakora inama, inshakura zikakora inama, zikavuga ngo zikawinoza, zikavuga ngo Emira agomba kurangira, zikavuga ngo runaka agomba kwicwa, agomba kujugunwa mu rwobo rw'intare. Ariko reka mbabwire, haleluya, ngo inama barayinoza, bamujugunya mu rwobo. Intare bazisonzesheje iminsi 3, zimaze iminsi 3 zitarya, ngo bakimuta muri urwo rwobo. Haleluya. Ngo bakimuta muri urwo rwobo. Habaye iki? Bibiliya ivuga ngo intare nta kintu zigeze zimutwara, ntacyo zamutwaye. Kubera iki? Uyu mugabo yari kumwe n'Imana ye. Uyu mugabo yari kumwe n'Imana isumba byose. Uyu mugabo yari yizeye ko Imana ibasha kumurokora, yari yizeye ko Imana iri kumwe nawe, yarabizi ko Imana igendana nawe. Umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo kugendana nawe Mana, ngo kugendana nawe n'ibanga rihambaye, kugendana nawe ndabizi, nabiboneye mu mugisha. Iyo ndi kumwe nawe numva ntekanye, iyo ndi kumwe nawe numva nta kibazo mfite. Kubana n'Imana, ari kumwe n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ngo muri urwo rwobo, kuko yari kumwe n'Imana, ngo intare nta kintu zamutwaye. Kandi zari zishonje n'ukuri, zari zimaze iminsi 3 zitarya, ariko nta kintu na kimwe izi ntare zigeze zimutwara, kuko uyu mugabo yari ari kumwe n'Imana, yaragaragiwe n'imbaraga z'Imana, yari ari kumwe n'amaboko y'Imana. Imana yari iri kumwe nawe. Haleluya. Tuti
sinzi urwobo urimo, sinzi urwobo ujugunywemo, sinzi ibyo bari kuguhereza, sinzi ibintu barimo barakujugunyira ngo biguconshomere. Inama yakozwe, inama zirakorwa kugira ngo hagire ibiguconshomera, hagire ibikurangiza. Ariko ndagira ngo mvugane nawe muri aya masaha, dekle sala benedro haleluya kire. Ndagira ngo mvugane nawe muri aka kanya, ubwo baguhaye izo ntare, ubwo barimo barapanga kugira ngo baguhe ibyaguconshomera, ubwo hari ibyakoze umugambi kugira ngo bise nk'ibikurangiza, ndagira ngo ubwire yuko bibeshe. Ntabwo bazi ko Imana iri kumwe nawe. Uyu munsi naje kukwibutsa yuko muri situation urimo, Uwiteka muri kumwe, Uwiteka abana nawe, Uwiteka Imana aragufasha. Nasomye ijambo riri muri Yesaya igice cya 41 umurongo w'10. Reka tuhasome twumve icyo Imana ivugana natwe. Yesaya igice cyaho cya 41 turasoma umurongo waho w'10. Imana himbazwe. Nshuti yanjye humura, Imana iri kumwe nawe. Iri ni ijambo tuzi, yewe hari naho winjira mu ngo z'abantu ugasanga barimanitse mu ngo kubera yuko ari ijambo bafata nk'ubuhanuzi ku buzima bwabo mu buryo budasanzwe. Yesaya 41 umurongo w'10 aravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Iyi ni Imana irimo iravuga, haleluya. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kwanjye. Imana ishimwe cyane. Nshuti yanjye, ntutinye kuko Imana iri kumwe nawe. Ndi wihebe kuko Imana iri mu ruhande rwawe. Nasomye igitabo cy'Abaroma ibice 8 umurongo wa 31 haravuga ngo reka naho marebe Abaroma igice 8 umurongo waho wa 31. Mana himbazwe. Ntutinye nshuti yanjye, ntutinye. 31 haravuga ngo none ubwo bimeze bityo tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu ninde? Imana himbazwe cyane. Nshuti ndayo ngubwire ngo Imana iri kumwe nawe muri situation yose urimo, muri situation ya covid, muri situation imeze gutya. Ntabwo Imana yagutereranye, ntabwo Imana yigeze itererana itorero, oya. Ntabwo Imana yatereranye abantu bayo, oya. Ndimo ndumva abantu benshi bavuga ngo ese Mana uri he? Ese Mana kubyemeye? Ese Mana kubera iki? Oya, ndagira ngo ubwire ko Imana iri kumwe natwe. Imana iri kumwe natwe, ibana natwe mu byago, ikabana natwe mu makuba, ikabana natwe muri covid yaje, ikabana natwe turiguma mu rugo, ikabana natwe tudasenga tudaterana gutya, ikabana natwe mu bibazo, ikabana na Hagayi mu butayu, ikabana na Daniel mu rwobo rw'intare, ikabana na Saduraka na Meshake na Abedenego mu itanura ry'umuriro, mu gihe abantu bazi ko bagiye gusha, ariko Imana ikabana nawe. Umva ukuntu Paulo yandikira Abaroma yababwiye ngo none tuvuga iki? Ubwo Imana iri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yabande? Nshuti yanjye, ubwo Imana iri mu ruhande rwawe, umubisha yabande? Ibikuzengurutse n'ibyinshi, yego ndabibona, ariko reka nkubwire, ntabwo ibyo byabasha kurwanya Imana, ntabwo ibyo byabasha guhangara Imana. Imbaraga z'Imana zirakugose, uri ahantu ugoswe, uri ahantu ufunitswe mu mbaraga z'Imana. Imana iri kumwe nawe, haleluya. Hari agatekerezo kamwe shaka kuguha muri aya masaha. Ufashe icupa warangiza ukarishiramo igihore, cyangwa se abatazi igihore reka mvuge insenene cyangwa se inswa. Ugafata inswa warangiza ukaripfundikira mu icupa, warangiza ugapfundikira, ugatereka hariya. Tuvuge wenda inkoko ishobora kubona, inkoko ishobora kuza ikabona ka yanswa cyangwa se yansenene irimo iragenda isimbuka muri rya cupa. No inkoko ikaza ishaka kugira ngo idome cyangwa se irye yanswa cyangwa se yansenene ibona muri rya cupa, ariko iyo igezeho igatangira kudoma,
ntabwo irifata, ntabwo ifata yanswa. kubera iki? Yanswa irimo indani mu icupa. Inkoko iyije ikadoma, ntabwo yagera kuri yanswa, ntabwo yagera kuri yanseneni. Oya, ntibishobora gushoboka. kubera iki? Inseneni irimo indani. Haleluya. Nshuti yanjye, turimo indani mu mbaraga z'Imana, turimo indani mu bubasha bw'Imana, mu bushobozi bw'Imana. Niyo mpamvu bije kuduhiga ntabwo bidufata, bije kuduhiga ntabwo bitubona. kubera iki? Turi kumwe n'imbaraga z'Imana, turi protege n'imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Uyu munsi ndagira ngo wongere umenye kuri kumwe n'imbaraga z'Imana, umenye kuri kumwe n'Imana, umenye ko uri mu mbaraga z'Imana, urimo indani, uri protege. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo Saduraka na Meshaki na Abedenego ngo binje mu itanura ry'umuriro, ngo bageze mu muriro, ngo umwami ngo arungurutse mu muriro mu itanura, ngo abonamo abantu ngo bane ngo batembera mu muriro, ngo ariko bameze nk'ababohowe. ngo abaza ngo ibyegera, arabihamagara, aravuga ngo ese mumubwire ibi ni ibiki ko twatayemo abantu batatu ariko nkabamondamo abantu bane ngo bagenda mu muriro babohowe, ngo ariko ishusho y'uwa kane. Haleluya. ngirasa n'iy'umwana w'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. nshuti yanjye, ndayombwire ngo aba bagabo uko ari batatu binjira mu itanura ry'umuriro, ubwo baryenyegezaga bakavuga ngo reka turyenyegeze karindwi, bazana abagabo b'inkorokoro ngo bararyenyegeza, ngo bafata aba bagabo ngo babajugunya mu muriro, ngo bakibatamo. Ntabwo bari bonyine mu muriro. Haleluya. talamo pasta la glaire de guerre de lo pa asala bonegide. Ntabwo bari bonyine mu muriro. Oya, ntabwo bari bonyine. Reka nongere mbivuge, ntabwo bari bonyine, ntabwo bari bonyine. N'umwami yarabibonye, hakorwa ku maso, abona harimo uwa kane, ishusho y'uwa kane. Uwa kane agaragara mu muriro, uwa kane agaragara mu kibazo, uwa kane barabana. Ntabwo uri mu muriro wenyine, ntabwo uri muri icyo kibazo wenyine, ntabwo uri muri iyo situation wenyine. Naje kukubwira ngo Imana muri kumwe, ntabwo yagutaye, ntabwo yakwirengagije. Oya, Imana yawe muri kumwe, Imana yanjye turi kumwe. Ahantu ndi mbona byanze, ahantu ndi mbona byananiranye, Imana yanjye turi kumwe. Nshuti yanjye, mfite message ivuga ngo Imana yawe muri kumwe. Ntabwo Imana yagutereranye. Mwitanura muri kumwe, mu rugobo rw'intare muri kumwe. umva ukuntu Yesaya yahanuye. Yesaya yarahanuye mu bice byaho 43. Imana turi kumwe. Yesaya ibice byaho 43 ni ijambo uzi cyane naryo, ariko reka turisome turyumve, twumve icyo Imana ivugana natwe muri iri jambo mu izina rya Yesu. Yesaya ibice byaho 43 umurongo waho wa 2, twumve icyo Imana ivugana natwe. Haleluya. Reka duhere ku murongo wa mbere, avuga ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye wowe Yakobo, Uwiteka akakubumba wowe Isirayeli, aravuga ati witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Nshuti yanjye, uri uw'Imana. Niyo mpamvu Imana itaguta. Imana ihabwe icyubahiro. Kabiri aravuga ngo nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe. Ndaryohewe. Haleluya. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, ngo nuca no mu migezi ntizagutembana, nunyura mu muriro ntuzashya, ngo kandi ibirimi byawe ntibizagufata. Imana ihabwe icyubahiro. kuko ndi Uwiteka Imana yawe, uwera wa Isiraheli, umukiza wawe. Nagutangiriye Egiputa h'inshungu, Etiyopiya n'Iseba nahatanze ku bwawe. Nshuti yanjye, Imana iragukunda, iri kumwe nawe. Nunyura mu mazi nazagutembana, ngo nuca mu migezi nizagutembana, nunyura mu mazi ntacyo uzaba, nunyura mu muriro ntuzashya, ibirimi byawo ntibizagufata. Kubera iki? Uri kumwe n'Imana isumba byose.
uri kumwe n'Imana ihambaye, uri kumwe n'Imana ikomeye. Ya Mana yemera kugutabara, ya Mana yemera kukugirira neza, ya Mana yemera kwiyerekana ku buzima bwawe, ya Mana yagukunze urukundo ruhoraho. Niko yabwiye Yeremiya iciye mu kanwa ke, iravuga ngo nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruza ineza yawe, ndakwiyegereza. Ineza y'Imana, urukundo rw'Imana ruri ku buzima bwawe. Ibyo nibyo byatumye igukuruza ineza yawe, ngo irangije irakwiyegereza, igushyira iruhande rwayo. Uri kumwe n'Imana mu kibazo cyose, uri kumwe n'Imana mu migezi uri gucamo, uri kumwe n'Imana mu muriro uri gucamo, uri kumwe n'Imana. Bibiliya yavuze ngo, ntabwo Bibiliya yigeze ivuga yuko utazanyura mu migezi, ntabwo yavuze ko utazanyura muri ayo mazi, ntabwo Bibiliya yavuze yuko utazagera muri uwo muriro, oya. Ariko Bibiliya yavuze iki? Yavuze ngo nuwugeramo, yavuze ngo nunyura muri ayo mazi, ntabwo uzaba uri wenyine, ahubwo nzaba ndi kumwe nawe. Nziyerekana ku buzima bwawe, nzihesha icyubahiro kuri wowe, nzagenda nkurwanirira, nzagenda niyerekana ku buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Andi jambo ryanejeje mu buryo budasanzwe. Haleluya. Amba hafi ndetse buri munsi. Indi jambo ryanejeje ni ijambo riri muri Yesaya, n'ubundi tukiri aho ngaho, ibice 50 umurongo wa 7. Ni ijambo tuzi cyane, iravuga ngo, Yesaya 50 umurongo wa 7 aravuga ngo, kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma namwara. Haleluya. Nicyo gituma nkobera mu maso yanjye akamera nk'urutare, ngo kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni. Nshuti yanjye humura, ntabwo uzakorwa n'isoni, uri kumwe n'Imana yawe. Nshuti, uri kumwe n'Imana yawe, ntabwo uzakorwa n'isoni. Humura, ntabwo isoni zizagukora, oya. Amajwi yose urimo urumva, ibicanege byose birimo birakugeraho, hari impuha nyinshi zirimo ziratambuka, wumva kwa runaka, wumva ba runaka, wumva bari hariya, wumva bagiye mu bitaro, ukumva Satani akazana impuha mu matwi yawe, kavuga ngo ni wowe ukurikiye, nawe urapfuye, nawe birarangiye. Oya, oya, kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma namwara, nicyo gituma mu maso yanjye hakomera, hakamera nk'urutare, mu maso yawe hakomere. Haleluya. Ngo kandi nzi yuko nazakorwa n'isoni. Humura, ntabwo isoni zizagukora. Humura, ntabwo isoni zizagukora, oya. Oya, oya. Nubwo Satani arimo arakubwira ngo birarangiye, oya, ntabwo birangiye. Nubwo Satani akwereka ko iminsi iruhije, oya, imbere y'Imana ntabwo ari uko bimeze. Uri kumwe n'Imana, Imana ikurwanirira, Imana ibana nawe. Umva umurongo w'8 ukuntu havuga, nawe ukunze mu buryo bukomeye cyane. Haravuga ngo, unsindishiriza ari hafi. Haleluya. Unsindishiriza ari hafi. Nshuti yanjye, rero ubwire ngo ugutsindishiriza ari hafi, ari hafi yawe. Cyabuka iruhande rwawe, Imana irahari. Muri ka kazi kawe, burya Imana irahari, igutsindishiriza iri hafi yawe, ikuburanira iri hafi yawe. Imana ihimbaza, iri mu rugo rwawe, iri hafi y'abana bawe, iri hafi y'akazi kawe, iri hafi ya business yawe, iri kumwe nawe, ntabwo iri kure yawe. Oya, Imana iri hafi yawe. Imana ishimwe. Unsindishiriza ari he? Ari hafi yanjye. Unsindishiriza ari hafi yanjye. Wumva ukuntu hepfo avuga ngo, ninde uzamburanya? Nimusindishiriza ari hafi yanjye, mbese ninde wamburanya? Hari byinshi biza bidukura umutima, biza bidutera ubwoba, terabwoba rya Satani rigashaka kukwereka yuko Imana yagutaye, Imana yakuretse, Imana yakwibagiwe, Imana yavuye mu ruhande rwawe. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo, ugutsindishiriza ari hafi. Mbese umburanya yava he? Ninde wamburanya? Ninde waza guhagarara akavuga ngo Imana iragutaye? Oya. Ninde waza guhagarara akavuga ngo ntabwo bizaba? Ninde waza guhagarara akavuga ngo ntabwo bizashoboka? Oya. Satani yigufatira mu myaka ugezemo, wa mukobwa we. Satani yigufatira mu gihe ugezemo, wa mugabo we, wa mudamu we. Oya. Satani yigufatira muri icyo gihe, oya.
Imana iri kumwe nawe, ugutsindishiriza ari kumwe nawe, ugutsindishiriza ari hafi yawe. Uwo n'uzagenda akuraho, uwo n'uzagenda asenya ibihome, asenya ibikuta, kugira ngo inzira wari wabuze iboneke mu izina rya Yesu. Nshuti, Imana iri kumwe nawe. Naho wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, wizere kuri kumwe n'Imana yawe, wizere kuri kumwe n'Imana yawe. Imana iri hafi yawe. Imana ihabwe icyubahiro. Ngo usindishiriza ari hafi. Ngo umukuntu avuga ngo ninde uzamburanya, ngo duhagarare twembi, umurezi wanjye ninde, ngo nanyegere. Naze none mubwire ukuntu Imana yanjye iri kumwe nawe. Mubwire ko Imana yanjye iri mu ruhande rwanjye, umubisha nawe. Oya, iri mu ruhande rwanjye, umubisha nawe. Iyi ndokora mu nzara z'intare, iyi ndokora mu nzara z'idubu. Imana yabanye na Dawidi mu ishyamba, ngo idubu yagize ije gufata umwana w'intama, kubera Imana yari iri kumwe na Dawidi. Ngo yarangiza ngo akayisingira, ngo akayambura wa mwana w'intama, ngo intare ngo yawucakiye, ngo yarangiza ngo akayikura ngo mu menyo y'intare. Hayiwe, wumva iki kintu? Ngo akayikura mu menyo y'intare, ngo akayambura intare, ngo ntakiratwara wa mwana w'intama. Umva umugabo uri kumwe n'Imana. Imana ibana nawe, ahabwa imbaraga zo kubasha guhangana n'iyo ntare, akabasha kuyirwanya no kuyitsinda mu izina rya Yesu Kristo. Rero acira imbaraga zo gutsinda, zo guhangana, zo kunetraliza imbaraga ya buri kintu icyo aricyo cyose kiguhagaze imbere mu izina ryawe. Kubera iki? Si wowe, si kubwawe, ahubwo ni kubw'imbaraga z'Imana zikugose, ni kubw'ububasha bw'Imana. Haleluya. Nshuti yanjye, ntabwo ari amaboko yawe, ntabwo ari ububasha bwawe, ntabwo ari ubwenge bwawe, kuko n'ubwenge bw'abantu uyu munsi bwanze. Ubuhanga bw'abantu bwanze, amaboko y'abantu akomeye byanze, bizananiranye. Ariko nagira ngo nkubwire ngo kubw'amaboko y'Imana, kubw'imbaraga z'Imana, tuzanesha mu izina rya Yesu. Imana ihimbazwe. Ndabyibuka umunsi Gideyoni yajyaga kurwanya Abamidiyani, Imana yo mu ijuru yari iri mu ruhande rwe, yamusanze muri Ofura munsi y'igiti cy'umwera ari gusekura ingano, ariko yazisekuraga ababaye, avuga ngo Abamidiyani badufashe bugwate, Abamidiyani badufashe ku gakanu, Abamidiyani batumereye nabi. Ngo ariko Imana imusanga aho hantu, iravuga ngo humura Gideyoni, ndi kumwe nawe. Uraho wa munyembaraga we. Gideyoni yirebye yizengurutse, avuga ngo imbaraga nazikura he? Nuruka mu muryango wo hasi usuzuguritse, aravuga ngo imbaraga nazikura hehe? Imana iramubwira ngo humura, ndi kumwe nawe, ndi Uwiteka Imana yawe, nzabana nawe, nzaguha imbaraga ubashe kurwanya Abamidiyani. Nshuti yanjye, umunsi bamaraga kurwanya Abamidiyani, ngo ubwoko bw'Abisirayeli bwitere hejuru, barangije bararirimba, baravuga ngo kubw'Imana na Gideyoni ngo tubashije kunesha Abamidiyani. Reka nkubwire, kubw'Imana yawe iri kumwe nawe, hari Abamidiyani bagiye gutsindwa imbere yawe, hari imbaraga zigiye kunanizwa imbere yawe. Ntutinye, kubwawe ntabwo byashoboka, kubw'abakomeye ntabwo byashoboka. Tuti ntiwitwaze place urimo, ntiwitwaze icyo uri cyo, shyira hasi, ahubwo wumve ko Imana muri kumwe. Imana ariyo uhariye ibyawe, Imana ariyo uhaye urubuga, Imana iri kumwe nawe. Nshuti yanjye, wikwirwanirira, wikwicira inzira, oya, wishaka kugerageza utuntu twe, oya, ahubwo Imana biharira Imana. Reba ku Mana, hanga amaso yawe ku Mana. Imana iraza gukora ibintu bikomeye cyane mu izina rya Yesu. Turimo turagana ku musozo. Imana yo mu ijuru ihabwe icyubahiro, Imana ishimwe cyane. Ariko tutararangiza, reka dusome ijambo riri mu Itangiriro. Nakunze cyane umwuka w'Imana yampaye. Imana ihimbazwe. Itangiriro ibice byaho 28. Haleluya. Itangiriro ibice byaho 28, umurongo wa 15 haravuga ngo iki? Itangiriro 28 umurongo wa 15 haravuga ngo iki?
kadusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo dore ndi kumwe nawe ngo nzakurindira aho uzajya hose. Iyo ni Imana yabwiraga Yakobo, hamwe Yakobo yarageze ngo akisegura ibuye, ngo akarota inzozi, ngo akabona urwego rushinze ruva hasi, ruva ku ijuru rugana hasi, rugeze hasi rukagera ku ijuru. Ngo arangije harota inzozi, ngabona kuri urwo rwego ngo abamarayika barimo bararumanukaho, abandi baruzamukaho. Byasobanuraga iki? Bamwe bazamuraga ibyifuzo by'abera, abandi bakamanukana ibisubizo by'abera. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Noneho Imana imugenderera aho hantu ari mu nzozi. Imana ivugana nawe, iramubwira ngo dore ndi kumwe nawe, ngo nzakurindira aho uzajya hose, ngo kandi ngo nzakugarura muri iki gihugu, kuko nazagusiga narakora ibyo nkubwiye. Imana ishimwe cyane. Sinzagusiga narakora ibyo nkubwiye. Nshuti yanjye, Imana iri kumwe nawe, Imana ibane nawe. Ntabwo Imana izagusiga itarakora ibyo yakubwiye. Oya, ntabwo Imana izakureka gutyo gusa, ntabwo Imana izigera iguhana. Imana iri kumwe nawe ngo mpaka, ngo ntabwo nzakureka ngo narakora ibizo nakubwiye. Ndera nkubwire wowe unkurikiranye, ntabwo Imana yakureka itarakora icyo yakubwiye. Oya, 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 ndongera kuvuga ngo hoya, kuko Imana iri kumwe nawe. Uko utera intambwe muba muri kumwe. Imana ibana nawe. Imana ishimwe, ntabwo izagusiga itarakora icyo yavuganye nawe mu izina rya Yesu. Imana ishimwe cyane. Reka simbuke gatoya njye mu gitabo cy'Itangiriro. Mwihangane, nasomye imirongo myinshi, ariko ni uburyo ki bwo kugira ngo nkumvishe ko Imana iri kumwe nawe mu buryo budasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Igitabo cy'Itangiriro ibice 39, ndasoma umurongo wa 2 ndetse n'uwa 3. Haravuga ngo iki? Haravuga ngo Uwiteka bakumwe na Yosefu, ngo agira ukuboko kwiza, ngo aba mu nzu ya shebuja umunyegiputa. 3 haravuga ngo iki? Haravuga ngo shebuja abona yuko Uwiteka ari kumwe nawe, kandi Uwiteka yamuhaye kugira ukuboko kwiza ku cyakoze cyose. Imana ihabwe icyubahiro. Kubana n'Imana, kuba uri kumwe n'Imana, biguhesha kugira ukuboko kwiza ku cyo ukoze cyose kigahinduka umugisha. Tuti ndakwifuriza kugira ukuboko kwiza, icyo ukozeho cyose reka kikubera umugisha mu izina rya Yesu, kuko uri kumwe n'Imana yawe. Ngo noneho 3 aravuga ngo shebuja ngo nawe arabibona, arabimenya. Reka abantu babone yuko uri kumwe n'Imana, reka ibiguhiga bibone yuko uri kumwe n'Imana. Ngo shebuja arabimenya, ngo amenye yuko ari kumwe n'Imana, amenye yuko abana n'Imana. Ngo arangije ngo aravuga ngo Uwiteka ngo yamuhaye kugira ukuboko kwiza. Imana ishimwe cyane. Iyo tubana n'Imana, iyo tugendana n'Imana, iyo turi kumwe n'Imana, tugira ukuboko kwiza. Icyo dukozeho kiremera, icyo dukozeho kirakunda mu izina rya Yesu. Reka uyu mwanya wa none icyo ukozeho kikwemerere, kubera ukuri kumwe n'Imana. Ntabwo ari wowe, n'ukuboko kw'Imana. Imana iri kumwe nawe, Imana ibanye nawe mu buryo budasanzwe, kuko uri kumwe n'Imana. Reka icyo ukoze cyose kikwemerere. Ndavuze ngo reka icyo ukoze cyose kiba umugisha ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Reka ugire ukuboko kwiza kubera yuko uri kumwe n'Imana. Reka ubane n'uku kuboko kubera yuko uri kumwe n'imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo, mu mbaraga z'Imana isumba byose. Reka ibyari byaranze, ibyari byarananiranye, ibyari ubona bitarimo biracamo, kubera yuko uri kumwe n'Imana, kubera yuko nongeye kukwibutsa ko Imana iri mu ruhande rwawe. Reka uyu mwanya wa none ugire ukuboko kwiza mu izina rya Yesu. Iyo business ni running, ibyo bikorwa nibitangire bigende mu izina rya Yesu. Ukuboko kwiza kukubonekeho muri aya masaha, ugendane n'uku kuboko, ubane n'uku kuboko, kukubeho mu izina rya Yesu. Kuboko kwiza kugendane nawe, kubera yuko uri kumwe n'Imana isumba byo. Icyo ukoze reka cemere, icyo ugiyemo reka gikunde, kubera yuko uri kumwe n'Imana isumba byose. Haleluya. Maze abakwegereye reka babibone kuri kumwe n'Imana, maze ibiri kuguhiga reka bikubone kuri kumwe n'Imana isumba byose, mu izina rya Yesu Kristo. Turimo turarangiza
turimo turarangiza, ariko ndagira nkubwire ngo uri kumwe n'Imana. Ntutinye, ntugire ubwoba. Ahantu hose uri, muri situwasiyo ugezemo, ntutinye. Imana ishimwe. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Hari ijambo nasomye muri Samweli. Reka ndisome twihuta. Samweli ibice 18. Samweli wa mbere ibice 18. Nihangane tugiye kurangiza. Samweli wa mbere ibice 18, ndasoma umurongo wa 12. Reka mpere kuri 11. 11 aravuga ngo Sawuli ahera ko atera icumu yibwira ko yahamya Dawidi, ngo rimushita yibwira yuko yahamya Dawidi rikamushita mu rusika, ngo Dawidi yizibukira kabiri amuri imbere. 12 wumva ukuntu bavuga. 12 aravuga ngo nuko Sawuli atinya Dawidi kuko Uwiteka yari kumwe nawe, kandi akaba atandukanye na Sawuli. Imana ihimbazwe. Reka nkubwire nshuti yanjye icyo Imana yampaye kukubwira muri iri jambo. Uwiteka yari kumwe na Dawidi, nicyo cyatumye Sawuli amutinya. Bibiliya iravuga ngo ubwo yamuteraga icumu ngo akarizibukira, ngo kabiri kose ngo ntirimufate, ngo ahubwo rikajya rihamya hirya, ngo ibyo byatumye Sawuli ngo amutinya. Nshuti yanjye, reka Satani yagerageje kenshi kugira ngo akurwanye, agire icyo akora ku buzima bwawe, ariko ntabwo yabishoboye. Kubera iki? Kuko Uwiteka yari kumwe nawe. Uyu munsi wa none rero ndagira nkubwire ngo imbaraga z'umwijima zitangira zigutinye. Ibikuzengurutse bitangire bigutinye. Abarozi bagutinye kuko uri kumwe n'Imana. Abanzi bagutinye kuko uri kumwe n'Imana. Ibiguhiga ngo bikurangize bigutinye kuko uri kumwe n'Imana. Ndahanura ku buzima bwawe ngo korona igutinye kuko uri kumwe n'Imana mu izina rya Yesu. Ntabwo unyumvishe neza hano hantu. Ndahanura ku buzima bwawe ngo uburwayi bugutinye kuko uri kumwe n'Imana mu izina rya Yesu. Ndahanura ku buzima bwawe ngo ikintu icyo ari cyo cyose cyahangara kuguhagarara imbere yawe kigutinye kuko uri kumwe n'Imana mu izina rya Yesu. Uriho ubudahangarwa, uriho igitinyiro mu izina rya Yesu Kristo, kuko uri kumwe n'Imana isumba byose. Nshuti yanjye, humura, wihangayika, uri kumwe n'Imana isumba. Uyu ni umwami yaramutinye kuko ari kumwe n'Imana. Imana imurwanirira, Imana ibana nawe. Nshuti, bigutinye kuko uri kumwe n'Imana. Abagutera amacumu ntazagufata kubera uri kumwe n'Imana. Ibiguhiga ntibizagufata kubera kuri kumwe n'Imana. Nibinagerageza kugera imbere bizagutinya kuko ntibizaba bireba wowe, bizaba bireba Imana yawe. Imana ishimwe cyane. Ntacyo bizagutwara kuko uzaba uri kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Imana ishimwe cyane. Reka turangize dusenga Imana. Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro. Ndangiza ndagira ngo nkubwire ko naho wanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu, ntuzatinye ikibi cyose kuko uri kumwe n'Uwiteka Imana Nyiringabo. Aho mu rugo ndagira ngo nkubwire ko uri kumwe n'Imana. Mu kazi kawe uri kumwe n'Imana. Nshuti yanjye, mu bukobwa bwawe uri kumwe n'Imana. Mu rugo rwawe uri kumwe n'Imana. Abana bawe humura, bari kumwe n'Imana. Torero ntimutinye, ndagira ngo mbabwire yuko turi kumwe n'Imana. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo mbabwire yuko tuzengurutswe n'imbaraga z'Uwiteka Imana Nyiringabo. Ntutinye, wigira ubwoba, Imana yawe muri kumwe. Wibuke yuko no mu ntare, no mu nzara z'idubu, aho hose tubasha kuhava kubera ko turi kumwe n'Imana. Wibuke yuko hari ahantu henshi wagiye uva atari imbaraga zawe, ahubwo kubera yuko wari uri kumwe n'Imana. Hari inzobo nyinshi bagiye bacukura, izo nzobo ntiwazigwamo kubera yuko wari uri kumwe n'Imana. Wibuke ko hari situwasiyo yagombaga kukwinjiza ahantu bakwinjiza bakanafunga imfunguzo bakazijugunya, ariko ntibyakunze kubera ko wari kumwe n'Imana. Ishakura zihora zipanga zijya imigambi z'uko zakugirira nabi, ariko ntabwo bicamo.
nasomye igitabo cya Zaburi gice cya 21:12 hari ijambo rivuga ngo kuko bagambiriye kukugirira nabi bagiye inama batabasha gusohoza. kubera iki? uri kumwe n'Imana. Imana iburizamo iyo migambi y'inshakura ikayinetraliza mu buryo budasanzwe. So rero muri aya masaha ndagira ngo mvugane nawe wumvaga utameze neza. Ndagira ngo nguhumurize nkubwire yuko uri kumwe n'Imana. Ntabwo Imana iri kure yawe, Imana iri mu ruhande rwawe. Nshuti yanjye, kuko umwami Imana izagutabara nicyo gituma utamwara. Imana ihimbazwe, Imana iri mu ruhande rwawe. Igiteye ubwoba cyane nijoro nikigutera ubwoba, nikigukangishe, oya, uri kumwe n'Imana. Uri kumwe n'Imana, uri mu mababa y'Imana. Ntacyo waba. Tujye gusenga n'Imana. Itegure dusenga n'Imana muri aya masaha. Nshuti, wumve kuri kumwe n'Imana muri aka kanya. Ibintu byose byari bigutinyishije bibwire ngo ndi kumwe n'Imana. Amajwi yose ari kuza ku buzima bwawe yacecekesha uyabwire ngo ndi kumwe n'Imana yanjye. Imana ibasha kundokora. Imana yambukije Abisiraheli inyanja. Imana yagukuye muri cya kibazo. Imana yagukuye muri ya situation. Imana yagukuye hahandi byari bikomeye. Ntabwo ari we witambukije hahandi, ahubwo niyo yonyine yabikoze. Nagira nkubwire ngo uri kumwe n'Imana. Dawidi yaravuze muri Zaburi 143:5 aravuga ngo nibutse iminsi ya kera ndebye imirimo y'intoki zawe nkuramburira amaboko. Nshuti, yari yibutse yuko hari aho yagiye abana n'Imana. Aravuga ngo aka kantu kaje, iki kibazo ndimo, situation ndimo, nanone iracyari kumwe nanjye. Kandi wibuke yuko ijambo riravuga ngo uko yabanaga nanjye, uko yabanaga na basogokuruza niko na n'uyu munsi kiri. Uko yari irejo na n'uyu munsi ni kwiri. Kandi niko izahora witeka ryose. Iyabanye nawe cyagihe na n'uyu munsi iracyahari. Iracyari kumwe nawe. Nshuti, nagira ngo ubwire ngo iracyari kumwe nawe. Tujye gusenga n'Imana. Muririmbyi yavuze ngo amba hafi ndetse buri munsi. Amba hafi ndetse buri munsi. Aravuga ngo buri munsi azajyamo imbaraga, iryo ni isezerano yampaye. Imbaraga z'Imana zikuri hafi buri munsi. Iryo ni isezerano ry'Imana ko imbaraga z'Imana ziri kumwe nawe. Ntacyo waba, ntacyo kibaye. Mu muraba urimo uri kumwe na Kristo. Ndarangije kandi ndabyibutse. Haleluya! Mu muraba urimo uri kumwe na Kristo. Abigishwa bari mu nyanja, umuraba uraza, barasakuza baravuga ngo turapfuye mwigishwa. Ariko bibagirwa yuko bari kumwe na Kristo. Mana yanjye we, ngo Yesu ngo abyutse aravuga ngo nibiki? Bati mwigisha turapfuye. Ngo arangije ngo arahaguruka ngo cyaha umuraba. Nshuti yanjye, uri kumwe na Kristo mu bwato urimo. Uri kumwe na Kristo mu bwato urimo. Naho umuraba waza, uri kumwe na Kristo. Uri kumwe na Kristo. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro. Cyabuka iruhande rwawe uramubona. Cyabuka reba muri karakazi uramubona. Reba mu bana bawe uraza kumubonamo. Reba muri business zawe uraza kumubonamo. Reba mu itora uraza kumubonamo. Reba mu burwayi uraza kumubonamo. Mu izina rya Yesu. Arahari. Arahari. Arahari, ndamwumva. Muririmbyi aravuga ngo ndamwumva mu mugongo, ndamwumva mu mutwe, ndamwumva mu bire, ndamwumva ahantu hose. Aranyuzuye, ndumva turi kumwe. Ntacyo naba kuko ndi kumwe na Kristo. Imana ishimwe. Yesu ari kumwe nawe. Nshuti yanjye, Imana ishimwe cyane. Reka turangize kuko ndumva nkomeje. Ntabwo narangiza kuko ndumva ijambo riraryoshye. Nshuti yanjye, uri kumwe n'Imana. Reka dusenge, dusoze turangiza dusenga, nkubwira ngo buri munsi azajya guha imbaraga kuko ari kumwe nawe. Iryo ni isezerano yaguhaye. Imana ishimwe cyane. Mu makuba, mu byago ari kumwe nawe. Imana ishimwe. Mu kazi ari kumwe nawe. Reka dusenge. Data, turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Wowe uri kumwe natwe. Wowe udukunda. Wowe utwitaho. Wabanye na Danieli mu rwobo rw'intare.
ubana Sadraka na Meshaki na Abedenego mu itanura ry'umuriro. Wiyeretse Hagayi mu butayu, ubana nawe, umuha amazi n'umwana we bakomeza urugendo. Wakoze ibikomeye ubwo abigishwa mwari kumwe mu bwato, umuraburaza nyamara barasakuza birengagiza ko bari kumwe nawe. Ariko kuko bari kumwe nawe, wacyashe umuyaga, imbaraga zawe ziragaragara. Mwami, uyu mwanya wongeye kutwibutsa, wibutsa itorero kuri kumwe natwe. Ntabwo dutaye, ntabwo duhanye, ahubwo uri mu ruhande rwacu. Mwanditsi arandika aravuga ngo mbese nibiri mu ruhande rwacu, umubisha wacu yabande. Relataki elobri de fo bagi etangela. Uri mu ruhande rwacu, umubisha nawe. Uratugose, umubisha nawe. Ubanye natwe, umubisha nawe. Imana ihimbazwe. Ubwo uri mu ruhande rwacu sinza gutinya. Ubwo mwami utugose ntabwo nza gutinya, ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu nacyo nzaba, kuko ndi kumwe nawe. Ndi kumwe nawe mwami. Ndabizi uri kumwe nanjye mu mazi, uri kumwe nanjye mu muriro, uri kumwe nanjye muri ibi bihe bya coronavirus. Uri kumwe nanjye, ntabwo untererana, ntabwo bana nanjye mu mahoro ngo ningera mu byago undeke, ntumbana nanjye mu byiza mu makuba ngo unde. Oya, uri kumwe nanjye mwa, uri kumwe nanjye ahamanuka, uri kumwe nanjye ahaterera, uri kumwe n'aba bantu. Haleluya. Imirimo yawe iragaragaye ku buzima bwabo, ukuboko kwawe kubanye nabo, ukuboko kwawe kurabagose. Izina ryawe rihimbazwe, rishyirwe hejuru mwa. Aya masaha nyemerera nsenge vuga ngo kuko uri kumwe n'abarwayi aho barwariye hose. Ndabizi kubakiza, ndabizi kubabohora, ndabizi ko baza gukira, kuko uri kumwe nabo mwa. Indwara zirabatinya, indwara zirabona uwo bicaranye, indwara ziribuze kwitegereza ubarimo indani. Ubarimo ni umunyembaraga, ubarimo arahambaye, ubarimo ni uw'agaciro, ubarimo arakomeye. Uri kumwe nabo mwa, uri kumwe n'aba barwayi, urabakiza, urababohora. Uri kumwe n'aba bantu babuze kivurira, uri kumwe n'aba bantu bihebye, uri kumwe n'aba bantu bari kuganirizwa ku myaka bagezemo. Uri kumwe nabo, uri kumwe n'aba bashomeri, uri kumwe nabo ngo bahakazi, uri kumwe nabo ngo basindagize, uri kumwe nabo ngo bageze mu gisubizo, uri kumwe nabo ngo bageze aho bababwiye, uri kumwe nabo ngo bashyigikire, ubagirire neza mwa. Turagushimiye, izina ryawe rihabwe icyubahiro, izina ryawe rishyirwe hejuru. Kuri kumwe natwe mwami, uri kumwe natwe, uri kumwe natwe, uri kumwe natwe mwami. Urakoze, mbisenze nizeye kuri kumwe natwe. Itorero uri kumwe natwe, itorero uri kumwe natwe, itorero uri kumwe natwe. Ntabwo wigeze uduhana, ntiwigeze udutererana, uri kumwe natwe mwami. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimye, ndaguhimbaje. Ngaho komeza gushyirwa hejuru ngo kuri data wa twese, none n'iteka ryose, mu izina rya Yesu. Amen. Nshuti, Imana ibaha umugisha, Imana ibagure, Imana irushaho komeza kwiyerekana ku buzima bwanyu mu izina rya Yesu Kristo. Rero mbabwire ko Imana iri kumwe natwe mu gihugu, Imana yo mu ijuru ihimbazwe. Rero turangiza, ndabibutsa ko tugomba gutanga ituro. Yesu abaha umugisha. Urafata telefone yawe, dutange ituro. Urakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 032 034. Sorry, reka nsubiremo. Urakanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 0 4 32 36 akanyenyeri
nurangiza ushireho umubare w'amafaranga wateganyije gutanga, ushireho akanyenyeri, ushireho umubare w'ibanga, ukanda urwego. Dusubiremo bwa nyuma: akanyenyeri 182, akanyenyeri 8, akanyenyeri 1, akanyenyeri 04, 32, 36, akanyenyeri, ushireho umubare w'amafaranga, ushireho akanyenyeri, ushireho umubare w'ibanga, ukande urwego. Uraba utanze ituro ryawe. Yesu aguha umugisha wowe ubikoze, Yesu aguha umugisha wowe ugiye kubikora. Imana ikugirire neza. Kasabira umugisha abatanze ituro, Yesu akomeze kubitaho. Ndagushimiye Mwami, kugiriye neza aba bene data bemeye gutanga iri turo. Ubaha umugisha, ubagure ukuri ndyanyi ku buzima bwabo. Imbaraga zawe zibane nabo Mwami, ubateze intambwe, ubageze ku rundi rwego kubwo gutanga ituro ry'ishimwe ndetse n'icyacumi. Urakoze kubw'umugisha ubahaye none n'iteka ryose mu izina rya Yesu, amen. Yesu abaha umugisha, mukomeze mubane n'Imana. Shalom shalom, amen. Nabambanywe n'Umwami Yesu, ariko ndiho, nyamara ni uba muri nje, niyo mpamvu ndirimba. Nabambanywe n'Umwami Yesu, ariko ndiho, nyamara ni uba muri nje, niyo mpamvu ndirimba. Kumusaraba niho navukiye, ubwo Yesu yababwigorogota, wa mwenda warahera
yahera nanjye n'inzu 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 yahera nahura n'umwami mwami Yesu yampaye amahoro amahoro yiwe yankuyeho urubanza rwose none ndidegembya nahura n'umwami umwami Yesu yampaye amahoro amahoro yankuyeho urubanza rwose none ndidegembya